Wa mbere tariki ya 10 Kamena nibwo hano kuyuga bya tennis muri PRC Kigali hatangirishanwa rya Billie Jean King Cup akarishanwa rihuza amakipe y'abagore ushaka warifata nk'igikombe cy'isi cy'abagore muri tennis ariko gikinwa mu byiciro bitewe n'ubwego amakipe ahagazemo muri Afrika rero amakipe agabanyije mu matsinda atanu itsinda riri gukinira hano ni rya kane ahubwo 10 byahuriye hano Kigali kugira ngo byishakemo kimwe kizazamuka mu itsinda rya gatatu mu mwaka utaha u Rwanda rero rukaba rwakinye umukino wa mbere ruhura igihugu cya Togo Togo itsinda u Rwanda imikino ibiri kuri imwe umukino wa mbere nuwakinwe na Ria Kiyashiki waje gutsinda umunya Togo amaseti abiri ku busa umukino wa kabiri wakinwe na Umarungu Gisele atsindwa amaseti abiri ku busa mu gihe umukino wa gatatu numu wakina ari babiri aho Ria Kiyashiki ndetse na Tuyisenge Olive baje gutsindwa n'abanya Togo kuri tie break nyuma yuko umukino wari warangiye ari seti imwe kuri imwe ubwo umukino wa mbere u Rwanda rukaba rwawutakaje ndetse umukino wawo wa kabiri uteganyijwe kuwa kabiri aho ruzahura na Lesotho mu mikino itatu u Rwanda rusigaje rukaba rusabwe byibuze gutsinda kugira ngo rwizere ko rushobora kuba urwa mbere cyangwa urwa kabiri ariko intego ni uko rwaba urwa mbere kugira ngo ruzabashe gukina umukino wa nyuma kuko mu gihe bitaba uko nguko amahirwe yo kuba rwava mu itsinda rya kane rwarimo n'umwaka ushize yaba yoyotse ni mu gihe mu ishanwa riheruka nabwo ryari ryabereye hano I Kigali ikipe y'igihugu y'abagore yasoreje ku mwanya wa kane Madagascar abariyo izamuka mu itsinda rya gatatu Muri rushanwa umutoza ashobora guhitamo abakinnyi bane ku mukino nk'uko mwabyumvise ashobora guhitamo umukinnyi ukina umukino wa mbere mu wakina rumwe agahitamo umukinnyi wa kabiri ukina umukino wa mbere wa kabiri mu wakina rumwe mu gihe umukino wa gatatu w'abakina ari babiri ushobora gukinwa n'abakinnyi babiri batandukanye na babandi bakinnyi imikino ibiri cyangwa se n'ubundi akari bagarura cyangwa se akagira uko ubihindura ni amahitamo y'umutoza Rwanda ni umutoza w'u Rwanda ni Rutikanga Sylvain yavuze ko bari bagerageje gukina neza ariko iminota itanu ya nyuma cyangwa se Miseti ya nyuma ikipe y'igihugu ya Togo yakosoye ibyinshi yari yakoze cyangwa se yari yishe mu minota yabanje itsinda u Rwanda muri ubwo buryo nkurikije uko umunsi tushoje tirage yarabaye tutombora ibihugu dutombora Togo dutombora Cameroon dutombora Ethiopie na Lesotho match ya mbere dutombora Togo Togo ifite abakinnyi yavanye muri Amerika nabo ubwo natwe kwa dufite umukinnyi kwavanye mu Busuwisi match ya mbere yakinwe na Tetseri ya kabiri ariwe Ria akina n'umutogore nawe Tetseri nomero kabiri Ria yitwara neza atsinda amaseti abiri ku busa match ya kabiri akurikiraho Gisele akina na nomero Tetseri nomero ya mbere ya Togo Gisele yahuye n'umukinnyi ukomeye mu by'ukuri Gisele ntacyo atakoze Gisele akinye neza yakinye afite confidence akina nabwo bafite bamutsinda amaseti abiri ku busa match ariyo ya nyuma dukinye ya double double uko twabitekerezaga twari tuzi ko iri buze kutugora uko abakinnyi banjye ntabwo bamenyeranye double Ria akinira mu Busisi Oliver akinira nanga Oliver asanzwe amenyeranye na Gisele ariko mu bigaragara ikipe yanjye ikinye neza uko iseti ya mbere twayifashe kuri tie break iseti ya kabiri Togo idutwara 75 mu bigaragara kwa dufite amahirwe menshi cyane yo gutsinda ino match ku iseti ya gatatu ntabwo bakina seti yose bakina nka penalty bakina ibitego icumi mu bitego icumi twatwe ikipe yanjye yabyitwayemo neza tubona uko match tuyifite pe tugomba kuyitsinda tugira ibitego umunani kuri bitanu ni kwebwe twakoraga service numvaga nanjye kugira icyizere n'abakinnyi bamaze kugira icyizere cy'uko match tuyifite okay tennis ni umukino uhinduka mu masegonda kwashidutse bagize 75 tugize 8 5
barazamuka bagira tugira umunani bagira birindwi bafata service ya kimwe bafashe service ya kimwe tugira umunani munani baraseriva ariyo chance bari bafite yuko iba seriva kabiri bashobora kudutsinda icumi mu by'ukuri badutsinze icumi umunani turangayemo gatoya abakinnyi barangayemo gatoya ariko muri tennis bibaho umunsi wacugenze nabi ariko uko ngiye natekerezaga umukino uri buze kugenda suko nabubonye ngiye nari nzi ko tugiturusha ariko nsanga taturusha nkabana abakinnyi bangiye kubategura n'izindi matches ziri imbere uko tugomba kuzitwaramo nk'uko uyu munsi tuzitwaye muno munsi twari dufite intsinzi iraducitse ariko imbere yacu niho dutegereje ubu nanone oya intego twatangiranye ni ukuvuga ko dutsinze abandi batatu basigaye tugigatsindwa na Cameroon ubu ngubu tubara amanota ni ukuvuga ko dutsinze Cameroon tugigatsindwa na Cameroon bageze hagati bakabara amakipe uko yagiye atsindana n'amanota bafite ubu ngubu turacyafite icyizere cy'uko dushobora gukina finale cyangwa tugakina umwanya wa gatatu n'uwa kane icyo cyizere turacyagifite rwose ibyo biradusaba imbaraga nyinshi cyane uko uyu munsi tuwutsinda twari kuba tutangiye kugira icyizere kurusha icyo dusigaranye ariko icyizere abakinnyi bagira baracyagifite oya ntabwo ari uburangare muri tenisi ntabwo ari uburangare muri tenisi iyo habayemo agakosa gatoya mu bakinnyi bawe abo makosa bawe bafite bakayakosora birashoboka ko bazamuka amacu bakayitwara nk'uko bayitwaye ntabwo habayemo kwirara ntabwo bagize ngo icyizere ahubwo bari aho bakosoye amakosa yabo bituma bakimara gukosora amakosa yabo bituma twebwe confidence twari dufite ijya hasi